None se. Fanny, hoya, please, ihangane buzz, ihangane kabisa, sibyo? Ihangane rwose, sibyo? Yago uzamubona. Yago Fanny, ibyo bintu byo kurira ntago twaretwa, ntago byari birimo kabisa, sibyo? Ewa tubwiye uti nta kibazo reka tuganire ntago nongera kurira none na none urugero. Nanye kuvuga yago rero. None se none ubwo ngubwo ntihazagira umuntu wongera kuvuga yago se. Ngo wa muntu pasi rwo. Eh wa muntu. None mvuge ngo wa muntu. Ntago biri bunyorohe. Okay. None Fanny biragaragara nkaho ari bwo buzima bubabaje. Ubanza waba ugiye gucamo bwa mbere nkunze bengana gutya ni bwo bwa mbere mvuna na mpfa kubiki ewe Fanny none se kirose nabona iki kiganiro rero Fanny karame twagusuye eh murakoze cyane nabibonye ko mwansuye aho ni kubaza ukuntu meze kuko ndi kubibona kubona meze gute semeze neza si ntago byari byatungana ntago wari wabona umuntu ushaka sha ntago ni nabona yago pe ntago uramubona yego niyo mpamvu mbona mu maso hakirimo umunya kuntu sha nyine mbona umva nishimye ba wumva udatuje ariko se byibuze hari icyizere cy'uko muzabonana uri kugenda ugira byibuze icyizere ndagifite buriya tuzabonana uragifite icyizere kiri kuza mu buhe buryo bibuze mwabashije se no kuvugana wenda n'umunsi wari imwe ngo wumve ko shambo wayo mwimbaza ibintu byinshi ubu ngubu byaranshanze biragucanze narabona yabwo ni ibintu ndabona cyane ese Fanny ntongere kurira mbabariye no kutumana ntongere kurira sibyo yaguzamubona Fanny sibyo sasa ahubwo icyo turi kwibaza ngo byibuze uri kubona hari uburyo bushoboka buzabaho bwo kuba mwabonana ntabwo wirira Fanny wirira nanone kabisa ntabwo ushaka kumva tumuvuga none se ahubwo Fanny numva nakababaro ubundi urukundo rwawe ukunda yago rwaje rute byatangiye bite muri makeye sha nyine byatangiye mubona umva ndamukunze bitewe n'uburyo aremyemo bitewe n'uburyo ateyemo bitewe n'uburyo afasha mbona ari umusore w'agatangaza pe Fanny ntago waba waramukundiye ko afasha nawe ukeneye ko agufasha oya ukantu ugatambitsemo mpita nako nkatekereza nyine ndi kugwereza impamvu namukunze ariko nawe uramukundiye ko afasha nyine sibyo njye nuko mukunda gutya gusa nyine iyo muri kumubwira mbaza n'ubundi ariko oya Fanny ntumva bariya ntuwongere kurira kabisa sibyo ntuwongere kurira ubwo tuje kukuganiriza tukubaza uko bimeze ko uri kwiyumva ubu ngubu nonaha se Fanny ugiye kubona ukabona yago agutungutse imbere sibyo abagenzi ute kwiba mbona ibyaba ari iby'agaciro cyane mu buzima bwanjye mbona icyaba ari nk'igitangaza imana yabikoze so rero Fanny ubu ngubu ikigaragara cyo byo biragaragara ko ukunda yango Fanny tukumenyereye uko njyewe nsanzwe nari nzi yuko uri umukunzi w'umusore bita kiroso yo urukundo rwawe na kiroso byo nuvuga ngo bimeze bite kiroso ntabwo dukundana ahubwo kiroso ni inshuti yanjye bisanzwe kiroso ni inshuti yawe bisanzwe ku ruhande rwawe kiroso ni inshuti yawe bisanzwe ariko kiroso watubwira yuko ariko ubanza ngiye kumena ibanga tubwira yuko hari akantu kakirimo cyangwa simbizi ariko nyine ni inshuti yanjye bisanzwe sinyima numva nkunda yawe cyane nawe undi musore mba nifuza mu buzima bwanjye ntawe n'umwe pe nta n'umwe wifuza Nyandikumuvuga amahoro ihangane ni ukuvuga ngo byanze bikunze icyo ushaka wenda sinzi wenda nta cyizere naguha ariko byanze bikunze yago nawe ibi biganiro arabireba yabana nawe azareba ukuntu yakwihana ariko se ubu wumva ufite icyizere yuko muhuye yagukunda Fanny oya niyo atankunda ariko byabihagije
guhura byonyine byabihagije none se ubwo guhura byagufasha iki guhura na yaho fane basi ngamura nyine ngamubona ko akumukunda cyane kurya kukunda umuntu cyane naga n'umuntu nawo gukunda no wamubona nyine byabihagije mu buzima bwawe ariko ubwo nahita nibaza ngo kumubona usanzwe umubona turamubona muri amafoto turamubona muri video sometimes noneho kumubona muhuye numva byaba bitaniye he no kuba uri kumubona kuriya tumubona kuri televiziyo nshya nyine byashimisha kandi byaba ari iby'agaciro gahambaye cyane kuko namubona kubera kumukunda so Fanny twimagine rero uhuye na Yago wamwakira ute wabyifata mute sha nyine byari mu gitangaza namuhobera umva ni umuntu yaba umva intumeko yiwe umva muri njye ndatuje kandi ndanyuzwe kuko byaba ari iby'agaciro mu buzima bwanjye Fanny aratubwiye tuhuye na Yago wa Hwanyi sina byanshimisha byaba ari iby'agaciro cyane reka twizere ko wenda umunsi umwe muzahura cyane pe kuko mbona ari ibintu by'igitangaza bitabona ariko Fanny ndabona iki kintu cya Yago wakishyize ku rwego ruri hejuru cyane ku buryo rwose mbona wagira ngo nicyo kintu mu buzima bwawe cyakubayeho gihambaye cyane kidasanzwe nuko namukunze cyane niya mpamvu ese Fanny ntiwongere kurira abantu none se Fanny hoya please bihangane basi ihangane kabisa sibyo ihangane rwose sibyo Yago uzamubona Yago Fanny ibyo bintu byo kurira ntago twaretwa ntago byari birimo kabisa sibyo Ewa tubwiye uti nta kibazo reka tuganire ntago nongera kurira none na none urugero Nanye kuvuga yago rero None se None ubwo ngubwo ntihazagira umuntu wongera kuvuga yago se Ngo wa muntu pasi rwose Ewa muntu none mvuge ngo wa muntu Ntago biri bunyorohe Okay None Fanny biragaragara nkaho ari bwo buzima bubabaje ubanza waba ugiye gucamo bwa mbere nkunze benga no gutya nibwo bwa mbere mvuna nampfa kubiki ewe Fanny none se kirose nabona iki kiganiro rero araza kwibaza ibintu byinshi mwahoze mukundana mwahoze mukundana uyu araza kuvuga ati ewa burya nari ndi mu mandazi Oya nta kibazo ari bugire kubera ko n'ubundi twabaye inshuti bisanzwe nta bintu birenze ariko ubundi by'urukundo rwanyu byaje kurangira bite byarangiye nyine mbwiye nyine ko namukunda rangira twibera inshuti bisanzwe ariko nta kibazo njye nawe dufitanye bivuze ngo n'icyo gihe byitwaga ko mukundana nta rwo wamukundaga kumva byinshi narabibonye mwimbaza ibintu byinshi rwose turashaka ukuri kuzuye nyine kuko biteye ngiye twarakundanaga kiroso ariko nyine turi bya bintu byo gukundana bya nyabyo kuburyo byagera ku rundi rwego nyine kugeza aho yanyambika impeta bibonye mbona ntabwo ibintu bishoboka mbona ntabwo bishoboka ndamuhakanira uhita ubivamo mbivamo nyine arababara ariko nyuma musaba imbabazi bimusabye arambabarira tuba inshuti bisanzwe abirenze ariko nta birenze ariko pfe nabonye uburemere bw'ukuntu yankundaga kiruzi n'indi nyakaruka yankundaga ese ko si nawe peri none nshya mu bintu bikomeye cyane pe cyane nyaciye mu bintu bikomeye cyane sasa Fanny uratubwiye uti kiroso twarakundanye ibintu birarangira aho turi inshuti bisanzwe kiroso nawe twigize kuba twamwegera aratubwira ati Fanny hari ndacya ariko nshobora kuba ndi gushaka kumenya ibanga reka nkwibariza akantu gatoya uramutse uhuye na kiroso ubungubu wabyitwaramo ntibisanzwe nta kikaza kirimo ariko yambona ejo bundi iswe ntiyavuze ngo yago ngo ntabwo yakunda ngo ngo umusazi nkawe ahubwo shama kiroso ejo bundi yavuze ngo yago ntiyakunda umusazi nkawe duhuye yambona pe namubaza impamvu anyita gutyo nkaho niba yago atakunda umusazi nkanjye we yankundiraga iki abona ko ndi umusazi we yankundiraga iki abona ko ndi umusazi ko ibyo bintu ko atari byiza
ariko rero ndumva ibyo ntago bihambaye icyo cyari nk'igitekerezo cye simbizi cyangwa se hajemo na bifu yuko wamukatiye ariko ndumva ibyo ngibyo ntago byaba birenze ega ikibazo nuko kirose atabimenya afite abakobwa benshi bamukunda uri kumva afite abakobwa benshi bamwirukaho afite ibiki mana yanjye abakobwa si cyo yabuze pe ahubwo rero ko akunda umuntu nyine abatari uwawe kandi afite n'abakobwa beza cyane ariko byanze bikunze abakobwa beza n'ubundi baba bariho ariko ugiye wowe wiyumvamo nk'uko nawe nyine wa muntu reka mvuge wa muntu nanone byari ndibitagaruka nk'uko nawe wiyumvamo wa muntu bikaba byarageze kuri uriya rwego nawe wasanga ari bwo buryo biteyemo none se Fanny ubu ngubu ko nshaka kuzabahuza mu kiganiro cy'ubutaha na kiroso uzabinyemerera nta kibazo ubashe kwihangana mutuganirize muri kumwe ntacyo bitwaye nta kibazo reka tugushimire rero ku kiganiro tugiranye ubwo ubutaha tuzagerageza ariko tugusaba imbabazi uzadufashe rwose ibintu bya imunsi iyo zidasanzwe ntibizazemo tuzajyana tujye gusura kiroso nta kibazo